Ikaze mwese mukurikiye Starwe Technology. Uyu ni wa mwanya mumenyereye tubagezaho udushya twinshi ndetse n'amakuru agiye atandukanye agendanye n'ikoranabuhanga. Muracyari kumwe nanjye Robert rero nk'uko bisanzwe. Tukaba tuje tugiye kubereka uko wakwemeza ko ubutumwa wohereje kuri WhatsApp bwajya bwisiba mu gihe runaka uba washyizeho. Turabasaba gukora subscribe kugira ngo mukomeze kudukurikirana ndetse no kudutera inkunga mukora share musangiza n'abandi ibiganiro byacu kugira ngo dukomeze kubagezaho byinshi bitandukanye mu ikoranabuhanga. Umunsi ku munsi ni ko imbuga nkoranyambaga zihimba udushya twinshi, ahanini zigamije korohereza abazikoresha kunyurwa n'ibyiza byazo ndetse no kurinda umutekano w'amabanga yabo. Magingo ya WhatsApp yashyizeho uburyo umuntu ashobora kohereza ubutumwa mugenzi we, hanyuma agahitamo niba ashaka ko nyuma y'igihe runaka bwazisiba cyangwa se niba ashaka gukomeza kububika nko mu gihe ashaka kuzabwifashisha. Umuntu azaba ashobora kwemeza ko ubutumwa yanditse bwisiba nyuma y'iminsi 7, gusa ubwo yandikiwe bwo gusubizwa buzajya bukomeza kugaragara. Ubu buryo ntibureba ubutumwa umuntu aba yarasangije abandi, aribwo twita forwarded messages. Ikindi ni uko amashusho, amafoto ndetse n'amajwi umuntu yohererejwe nabyo bizajya bihita byisiba nyuma y'iminsi 7 yemeje ubu buryo. Gusa niba waremeje ko nk'amajwi cyangwa amashusho yajya ahita yibika muri telefoni yawe ako kanya, ubwo ntabwo azajya asibama ahubwo azajya agumamo. Tugiye kubereka rero intambwe zigera kuri 6 wakoresha kugira ngo ubashe kwemeza buno buryo mesaje zawe wohereje cyangwa se wohereje umuntu mu matsinda, mu magroups, zishobora kujya zihita zisiba mu gihe runaka wahisemo. Ikintu cya mbere uzakora, yahandikirwa ubutumwa muri WhatsApp yawe, hanyuma uhitemo umuntu cyangwa se itsinda urimo ushaka ko ubutumwa wanditsemo buzajya bwisiba nyuma ya buri minsi 7. Ibi numara kubikora, wahisemo uwo muntu cyangwa se itsinda, kanda hejuru ahari izina ry'uwo muntu cyangwa se itsinda. Nurangiza umanuke hasi urebe ahanditse disappearing messages. Aho nuhabona uzakoreho uhitemo on. Ni ukuvuga ngo uzaba wemeje ko ubutumwa uri bwandike bwose wandikiye uwo muntu cyangwa se iryo tsinda wahisemo uzajya bwisiba nyuma ya buri minsi 7. Turasoza rero tubashimira mwese twabanye, tubasaba gukora subscribe n'ubundi gukomeza kudushyigikira mukora subscribe, like ndetse munasharing ibiganiro byacu. Ibiganiro byacu nakagaruka naho ubutaha.